Mumerazit Tumeru, Jean-Paul, Hava, e o Mungiheriro, e o Zibitipere, um sporo, bien sûr. O Mungiheriro, não, porque eu vou te dar uma banga, eu sei, o Mungiheriro, nem que eu vivo. Mas eu vou te dar uma banga, eu sei, o Mungiheriro, nem que eu vivo. Mas eu vou te dar uma banga, eu sei, o Mungiheriro, nem que eu vivo. Mas eu vou te dar uma banga, eu sei, o Mungiheriro, nem que eu vivo. Mas eu vou te dar uma banga, eu sei, o Mungiheriro, nem que eu vivo. Bari bari kwiga cyane ku bijyanye n'uburyo ikipe ya imbere huza Rayon Sports mu gihe kiri imbere cyangwa se mu gihe kirekire, ariko by'umwihariko ku birimo imwe mu mirango migari yari kurebwaho hari kureba situation ya ekipe uburyo ihagaze muri aba mezi kuva mu kwezi kwa kabiri kugera mu kwezi kwa 12, n'ukuvuga kuva iyi komite iriho ifata ikipe ya Rayon Sports kugera ku itariki 31 z'ukwezi kwa 12, ikipe yawe hute, ese abakinnyi bahembwa bate, ese umusaruro wabo ni uwuhe, evaluation ikorwa n'ubuyobozi bihagaze bite, ese ikipe bawusanze gute, ibyo byose byari kwigaho, noneho bagafata ingamba z'uburyo bagiye guhangana n'andi mezi atandatu ari imbere. Amezi atandatu arimo amarushanwa atatu, arimo amarushanwa, arimo igikombe cy'intwari, igikombe cy'amahoro, n'igikombe cy'amahoro. Hanyuma Jean Paul, yes, harimo kureba muri rusange ko ikipe ihagaze mu magambo makeya, basanze assessment, basanze ikipe ihagaze gute. Birani positive, basanze ikipe Rayon Sports kuva iyi komite ijyaho basanze Rayon Sports iberewemo ikirarane mu bakinnyi bari basigaye, kuko hari abari bagiye, nubwo yatangiye ihemba uko kwezi, birumvikana nubwo itari yari mu buyobozi, hanyuma ikipe irayihemba kugeza ku itariki 31 z'ukwezi kwa 12. Amaprime bagerageje kuyatanga kugira ngo hakirarane cy'umushahara cy'abakinnyi bafitiye abakinnyi. Ikindi cya gatatu nuko Rayon Sports uburyo kubijyanye n'umusaruro, Rayon Sports yarahindutse ku buryo bwa 80%, abakinnyi, abatoza, nka 90%, abakinnyi, abatoza n'ubuyobozi byose byari bishya ku buryo ku musaruro Rayon Sports ngubu iri ku mwanya wa kabiri muri shampiyona, ku buryo utavuga ko hari ikintu hari byacitse yabayeho. Abakinnyi babanzaga mose zishize, ubu abasigayemo Siraduna Rutanga gusa, abasigayemo ni Raduna Rutanga ibonye n'ubu ni wasigaye. Ibyo rero urumva ko byagombaga kwanduza mose ni bashyashya, ahubwo na 90% birarenga ku ikintu. Ikindi nuko situation y'ekipe ndumuntu yavuga ntabwo ari nibanga Rayon Sports ubuyobozi bwatangiriye muri mwe, kuko bwasanze kuri konti nta mafaranga ari twigeze kubivugira aha ngaha Gatare, kandi noneho irimo amadeni hari abishyuza ubwumva ko ari ugutangira kuri zero. Ubu rero ikipe hari amadeni yagabanije mu rwego rwo kwishyura nubwo itike yose, ariko byibura abantu bari bafitiwe imyenda abenshi kimwe cya kabiri cy'amafaranga bari bafitiwe Rayon Sports yarayishyuye, ku buryo rero umuntu yavuga ko bira yabaye positive. Ikindi ni uko amafaranga yakoreshejwe muri aya mezi atandatu ari miliyoni 330 zirenga 380 na zingahe, wajya kubara rero ayinjiye iki ugasanga ubaze neza urasanga ahubwo Rayon Sports ifite solde ya miliyoni nk'ebyiri zasagutse. Iyo ubaze ndumva wenda tuzagaruka kuri raporo financiere neza uburyo amafaranga yakoreshejwe nimara kujya hanze, ariko nangwa nabyo niburudu zigatubimenya hari uburyo gahunda zimeze. Hari amafaranga miliyoni 70 na zingahe zavuye ku kibuga muri iyi shampiyona, murabizi ko nubwo twakiriye mu mibyiza, ariko hari amafaranga uburyo yabonetse bagiye bayatangaza ku buryo byoroshye kuyamenya.
ikindi wende umuntu yagarukaho bagarutse ni kubijyanye no sport ku buryo bw'amategeko buryo igomba kubaho siri tu cyane cyane ku fan club gata nicyo numva nanavugaho cyane ose fan club uko unkoze unshimye unkoze aho nashaka kwishima ama fan club hagaza te mibanire yayo na club na equipe n'ubuyobozi bukuru bwa equipe bimeze gute relationship hagati ya komite nyobozi ya Rayon Sport na fan club no kuvuga akenshi buryo impinduka ziragorana hari abatakira impinduka ko kanya hari n'abazakira ubwo reka mbyita abayoboka vuba hari n'abatayoboka vuba ku buryo bibanza kugorana harimo kuzamo nako gapingana ariko ikintu cya mbere navuga gatore gikomeye nuko kuri nko ku mafani club akenshi ni nta murongo ufatika wigeze ushyirwaho ku buryo bavuga ngo fani club iki yemerewe ni iki temerewe ni higomba kurenga ni itagomba kurenga ibyo byose ni bimwe mu bintu byagombaga hagiye hazemezwa mu nteko rusange amategeko agenga fan club by'umwihariko hari system igiye kuza system electronic ku buryo umunyamuryango wa fan club azajya atanga amafaranga Rayon Sport ikamenya ko hari umunyamuryango kanaka watanze amafaranga wo muri fan club yitwa gutya bitazaba ngo amafaranga yaratanzwe mu fan club yarayirira none ikindi cyakabiri nuko none azumvikana akavuga ngo ese niba ari fan club yagikundira niba ari fan club ya Match Generation amafaranga itanga y'umusanzu yatanzwe n'abariyo yo gufasha Rayon Sport nayahe igomba gusigarana n'umubare ungana iki ntabwo fan club izagenera na Rayon Sport ahubwo Rayon Sport izagenera fan club ni ukuvuga niba ari 10% fan club igomba gusigarana mu nteko rusange ya fan club yemeje ko tuzasigarana 10% kudufasha mu bikorwa biri sosiyali na fonctionnement ya fan club niba hari amafaranga runaka tuzajya niba hari ikindi gikorwa nk'ibindi bizaza mu mwaka hagati ubwo contribution izaza ku ruhande itandukanye na amafaranga y'umusanzu wo gufasha Rayon Sport gatari gituma ibingibi byaje nuko hari ama fan club afite amafaranga menshi ku makonti kandi abariyo mu byukuri gatari niba uri muri fan club utanga 10,000 cyangwa 20,000 kugira ngo bijye gufasha Rayon Sport ntabwo ari byo kujya kuri konti ugasanga fan club ifite miliyoni 10 Rayon Sport yabuze prime du match kandi ushaka rezilita ibyo nabyo nibyo kandi koko wajya kureba ukavuga se ubundi dushyiraho fan club mwavuze ko amafaranga atagomba kujya munsi ari 100,000 bivuze ko tubaha 300,000 tugasigara na miliyoni bibatwaye iki kandi ko turenze ibyo 100,000 ibyo byose nyine ni ibyo kurebwaho biragoye kuba twabivuga ubuzima bwa Rayon Sport cyane muri minota mike dufite gusa hari ikintu cyakunze kuvugwa mu ikipe ya Rayon Sport yo bayobozi bava mu buyobozi rimwe na rimwe bikitwa ko batavuga rumwe n'ubuyobozi bugiyeho bakunze kubyita ishyamba bakunda kubyita ishyamba n'ubwo ngewe nta n'ishyamba mbona rikanganye hari ikintu cy'imikoranire umwuka mwiza cyaba cyaraganiriyeho cyane urumva nacyo cyagombaga kuganirwaho ariko akenshi gatare dusanga ubundi ishyamba nta nubwo riba umuntu ajya mu ishyamba kubera ko hari ibyemezo bafashe bituma inyungu ze azibura kandi nta shyamba ry'igiti kimwe nta shyamba ry'igiti kimwe ribaho ugasanga rero nibyo bise bizamuriramo ariko rimwe mu myanzuro yafashwe nuko hagiye kubaho noneho gushaka uburyo habaho relation nziza mu banya muryango tugashyira hamwe kugira ngo twubake ibiramba ikindi nuko kuba yaba ku ruhande rw'ubuyobozi yaba no ku ruhande rw'abatavuga rumwe n'ubuyobozi hagiye gushakwa umuti w'uburyo bahuza imbaraga ni ukuvuga yaba urwo ruhande rusa nk'aho ruta navuga rutishimiye ibyemezo bifatwa n'ubuyobozi ni ugushaka uburyo rwegera noneho ubuyobozi nabwo bwateye hari n'ikintu dukunda gushishikariza abantu kujya muri za fan club niba ubuyobozi bufashe icyemezo mutishimiye byagombye kunyura muri fan club ikagaragariza ubuyobozi binyuze muri fan base ko hari icyemezo cyafashwe kibangamiye abanyamuryango kandi bijya binaba kuko hari igihe
ubuyobozi ushobora gufata umwanzuro ati turishyuza aya n'aya fundezi ikabihindura Jean Paul bijyaho rwose bakavuga ati use umuyobozi yaba ariyo bijyanye na situation turimo no ibitekerezo byagombye kujya binyuzwa muri mu nzira zizwi harimo niyo niyo fan base harimo na za fan club harimo ndetse na assembly general ntabwo ntekereza rero yuko uburyo bumwe bujya bukoreshwa ukumva ngo fan club runaka yivumbuye yavuye ku musanzu yajya gitanga none yabugabanyije kubera kutishimiye president ni president ko president ntabwo ari equipe yawe warayipenaliza reka tubivuge mu mazina yabyo ntabwo Sadate ari Rayon Sport Sadate n'umuyobozi twatoye kugira ngo atuyobore adushyire ibintu ku murongo uramutse utishimiye ibyemezo afata ari uburyo bwo kwigaragaza notamment assembly general ariko ntabwo ari gupenaliza equipe yawe kuko niyimu uwo musanzu mu by'ukorero nsinzahure nawe urimo uvuze indundu ikipe yatsinzwe kuko uzaba wagize uruhare mu kuyitsinda cyane rwose ndumva wenda tuzabigarukaho nuko uzashaka nk'umwanya w'isaha yose tukabigarukaho kuko ni byinshi cyane nibwira ko ari byo bizakunda ego